Wenda byari birori, iwacu hari abashyitsi, amobera batugiye mu ijuru, sinkamenye. Mu buzima tujye tubaho kwiga, ndetse tujye twiga kugira ngo tumenye. Uyu mukobwa yatuvuyemo, iyo ni inkuru yabaye impamo, ntabwo ikiri ibanga ndetse ntikinashidikanywaho, kuko kuri uno munsi yashyinguwe. Ibi ngibi nibyo, yashyinguwe. Dore imbogo ni umukobwa waje i Kigali aje gushakisha nk'abandi bose, gusa byaje kumuhira aho yitabiraga ikiganiro cya YouTube channel. Icyo gihe ikiganiro cye cyarakunzwe mu buryo budasanzwe. Mu mibereho ya buri munsi yagiye atera imbere, ava ku binyamakuru bimwe ajya ku bindi, ava ku byo hasi agera ku byo hejuru. Uyu mukobwa, ugiye kureba abanyamakuru yafatiye mikoro ni benshi cyane, amafaranga yabinjirije nayo ni menshi cyane. Gusa ubuzima bwe bwagiye buhura n'ibizazane benshi batamenye, nko kubura YouTube channel yiwe ikamburwa kuba monetize. Ibi ngibi dore imbogo byaramubabaje cyane. Gusa hagati aho yaje kugira uburwayi, ajya mu bitaro, ariko urupfu rwe rwakomeje kuvugisha benshi kuri ino mihanda. Urugero ni nk'ibintu pasita yamuvuzeho, ndetse abenshi turabona ko byabaye impamo. Ese ubu ni ubuhanuzi cyangwa ni ibintu byapuraninzwe? Ukuri ni ukuwe? Dore imbogo ni ikihe? Atanagarukiye aho ngaho, vuba bidatinze ariho umwuka wo gukenyuka. Ngo ugiye no gukenyuka? Sinzakenyuka kuko wabivuze nakubwiye, ntuzabanza ukenyuke wowe n'urubyaro rwawe. Ikigoryi gusa, mayibobo z'abapasitoro zitagira aho zibarizwa. Uzabwirira mayibobo ngo uri muzo ntegera, urumva? Kabisa. Uri muzo ntegera. Mayibobo y'umupasiteri itagira ofisi, itagira urusengero, iyo ntiyantesha umutwe. Wazagiye ukabihanurira umuyobozi, akabanza akakuzirika ku mapingu abiri, wakisha mwinyowe rindagire. Jya kumva umuntu ngo Imana ngo yagutumye. Banza ukenyuka wowe n'urubyaro rwawe, kuko ni wowe gikenya kirenze ibindi. Ese Vava, uko gutukana kwawe nk'ubwo baramutse bagiye kukurega ntibyaku Njyewe ndamubwiye ngo mbere y'uko avuga ko abandi bazakenyuka, niwe gikenya. Musubije ibyo yavuze, simvuze ibyo atavuze, urumva? Niwe gikenya kiruta ibindi bikenya. Imana ituma ko abantu bagiye gukenyuka n'Imana he? Mayibobo itagira ofisi, itagira n'urusengero ibarizwamo. Usabwira iyo mayibobo ngo uzagende ujye kundega, nzitaba. Nta Mana dufite hano yatumye abantu ko bazakenyuka. Ese ukuri ni uku? Gusa muri ino si tuba tugomba kubaho kugira ngo tubanirane neza n'abandi, tukirinda guterana amagambo, ndetse tukamenya n'akanwa kacu. Iyi ni indwara imwe yaduka ku ba youtubers, aho turimo dukunda amafaranga kurusha ubuzima ndetse n'ahazaza hacu. Kubera iki tuvuga ibyo tubonye byose kugira ngo tubone amafaranga? Nibyo koko amafaranga ni meza, ariko se nanone kuba ari meza byo byaba bimaze iki tutayarya igihe kinini? Benshi tuzabyumva. Iyi ni imwe muri videwo dore imbogo yakoze yishimye cyane. Ntibisanzwe aho bigeze, numva gusa ayiwe ukunda cyane nkaho byaba ari inyuma. Mana we, ayiwe, mana we, mana we, mana we, ayiwe, mana we. Bakunze mu Mvano Entertainment, turagusaba gukomeza ukanda subscribe, ukomeza ukabana natwe, ndetse turakomeza umuryango wa Dore Imbogo, ugakomeza wihanganye. Ubu ni ubuzima, ubaho ejo ugapfa. Buri wese aba agomba kubaho uko ubuzima bumugena.